UAE Golden Visa for Students. Iyi ni ikarita itanga amahirwe menshi cyane cyane ku banyeshuri. Yemerera abanyeshuri bafite impano, ubumenyi n'ubuhanga kuba bakorera cyangwa se bakiga muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, United Arab Emirates. Ariko se iyi Golden Visa ni iki? Ni bande bayihabwa? Ni izihe opportunity ishobora guha abayibonye? Ese wowe uramutse uyikeneye wayibona gute? Tugiye kubireba mu buryo burambuye muri iki kiganiro gitoya. Ubundi se Golden Visa ni iki? Golden Visa ni uruhushya rw'igihe kirekire rutangwa na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Uruhushya rukwemerera kuba wakora, kwiga uri mu gihugu mu gihe kirengeje imyaka 10. Mu buryo busanzwe cyangwa se visa isanzwe itangwa muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu iba ifite igihe gitoya hagati y'umwaka umwe ndetse n'imyaka 3. Ariko Golden Visa yo ifite umwihariko, ifite stability y'igihe kirekire. Ushobora kuba ari ubwa mbere yumvishe mu matwi yawe, ariko mu by'ukuri ntago ino visa ari nshyashya. Yatangiye gushyirwaho mu mwaka wa 2019 kugira ngo UAE, ubwo ni Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ikurura impano n'ubwenge butandukanye, harimo abanyeshuri b'abahanga, abashoramari, abahanzi, abashakashatsi n'abandi. Ese nko ku banyeshuri ninde wemerewe Golden Visa? Reka duhere ku barangije amashuri yisumbuye, high school student. Abanyeshuri barangije secondary school bafite amanota ya mbere cyangwa se abagaragaza impano zidasanzwe, nibo bemerewe kuba babona ino Golden Visa. Bashobora gusaba visa y'imyaka 5 ariko ishobora kuzaba renewable, ishobora kuzongerwa after 5 years. Ikindi kiyongeraho ni uko umuryango, ababyeyi ndetse n'abavandimwe nabo bashobora kwihabwa nk'abafatanyabikorwa. Ku banyeshuri ba kaminuza, university student, abanyeshuri biga muri za kaminuza ziri nko mu byiciro bya mbere ku isi cyangwa se ziherereye muri UAE, nabo bafite amahirwe yo kuba babona ino Golden Visa. Cyane cyane abanyeshuri b'abahanga bafite GPA iri hejuru, urugero 3.8 cyangwa se 4. Aba ni abiga muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Abiga hanze y'igihugu nabo bashobora gusaba ino Golden Visa, cyane cyane igihe bafite ubushobozi bwihariye cyangwa se bakaba baraturutse muri kaminuza. Ndi bushyire muri video description, ndahashyira kaminuza zigera mu 100. Abandi bafite amahirwe yo kubona Golden Visa ni special talents. Aba ni abanyeshuri bafite impano, urugero nko mu by'ubuhanzi, siporo, ikoranabuhanga cyangwa se ubushakashatsi. Gusa abangaba bo bakeneye gushyigikirwa na recommendation letter, cyane cyane ivuye nko muri Minisiteri ishinzwe urubyiruko, umuco na siporo cyangwa se ibindi bigo bikomeye. Iyo recommendation kuri bano bafite special talents ibikenewe cyane. Hari byiza ngiye kukubwira ku muntu ufite ino Golden Visa. Icya mbere ni ubuzima butekanye. Visa y'imyaka 10 itanga umutekano ndetse nta gukomeza kujya kuri pressure ya buri mwaka yo gushakisha visa uko indirangiye. Ikiza kino visa ntabwo igutandukanya n'umuryango wawe. Umuryango wawe mushobora kugumana, ababyeyi, umugore n'abana nabo bemerwa kuba muri hamwe. Hari amahirwe y'akazi. Umunyeshuri urangirije muri UAE ashobora gukorera mu bigo bikomeye byaho. Ibyo akabikora nta yandi mabwiriza cyangwa se amananiza ashyiriweho nk'uko undi munyamahanga uturutse mu gihugu kitari aribwo akinjira muri United Arab Emirates. Wowe waharangirije uba ufite amahirwe menshi. Wowe ufite Golden Visa hari ibindi bintu utongera kwaka kuko uba ufite over 10 years. Hari icyo bita scholarship
ndetse na support. Abanyeshuri benshi bafite Golden Visa bakunda guhabwa scholarship cyangwa se andi mahirwe, inkunga yo gukomeza amasomo yabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ku muntu ufite Golden Visa aba afite access ku bigo bikomeye. Iyi access imworohereza kuba yakwinjira mu makaminuza atandukanye kandi akomeye, akaba yabona amahugurwa yo ku rwego rwo hejuru. Kuba mu gihugu gifite ubukungu bukomeye nka United Arab Emirates ni amahirwe akomeye cyane. UAE ni hub ya business, aviation, financial na technology ku isi. Ubwo rero mu gihe ugaininze ino Golden Visa uba uri hejuru cyane. Ibyiza by'ino Golden Visa ni byinshi, nawe udukurikiye ushobora kongera ukabisoma in details. Ubwo reka nihute nkubwire uburyo wabonamo ino Golden Visa. First of all, niba wifuza kuba wakwapplyinga ino Golden Visa, byose bikorerwa online. Umwirondoro wawe ushyira kuri website ya UAE Federation Authority for Identity and Citizenship, ICA, cyangwa se Dubai GDRFA. Ndagusigira link muri video description. We wifuza kuba wakora application yawe ube wahagera vuba mu buryo bwihuse. Ushobora kwibaza niba iki bisabwa. First of all, hari icyemezo cy'amanota, transcript yemewe, recommendation letter iva ku ishuri cyangwa se muri ministeri. Aha hanini bizaterwa n'icyiciro ushaka gukoreramo application. Ugomba kuba ufite passport iri valide, ifite igihe gihagije, byibuze hagati y'amezi 6 kuzamura, hejuru y'amezi 6 kuzamura. Amafoto yemewe ya biometrics. Ibyo byose iyo byujuje, ikiba gisigaye ni ikiguzi cyo gusaba. Ahangaha gihera ku 2800 by'amafaranga akoreshwa muri United Arab Emirates, ariko ntashobora kurenza 3800 AED. Iri ni ifaranga rikoreshwayo. Iyo utangiye application yawe, ikintu cya mbere ukora ni ukuzuza form yawe neza online. Link ndayigusigira muri video description. Hakurikiraho indi time yo gutegereza, application ikaba screened, bagakora icyo bita background check. Nyuma ya background check utegereza ko baguha approval letter. Iyo ubonye approval letter, ikiba gisigaye ni ukwishyura amafaranga ya visa ndetse n'irangamuntu ya Emirates. Mu gusoza nk'inama nagira mwe mukurikirana Storyteller Rwanda, cyane cyane urubyiruko, haba uri muri Afurika ndetse n'u Rwanda muri rusange, ibi ni amahirwe yo kwagura ama horizons yanyu. Ntibikwiriye ko wagarukira kwiga gusa, ahubwo ugomba no gutekereza ku bikorwa byo kuba wahanga udushya, ubushakashatsi ndetse n'ubucuruzi. Iyi Golden Visa ni inzira igaragaza ko igihugu kikwemera kandi ko ufite agaciro. Swat uri talented, worth keeping. Kuri mwe mwakurikiye kino kiganiro neza, ngira ngo urabona ko Golden Visa ya United Arab Emirates ntabwo ari visa isanzwe, ahubwo ni urufunguzo rushaho gufungura amarembo ndetse n'andi mahirwe menshi, haba mu masomo, akazi ndetse no mu buzima busanzwe. Ese wowe wigeze utekereza kuba wasaba ino visa, cyangwa se hari undi muntu uzi wabikoze? Tanga igitekerezo cyawe muri comment. Ntukajye ucikwa n'ibiganiro nk'ibi. Kanda subscribe kuri Storyteller Rwanda kugira ngo tujye dukomeza tuganire ku yandi mahirwe agiye ahari azagenda aboneka, cyane cyane agenewe urubyiruko. Thanks for watching. See you next video.